uwo muganga ari kunsuzuma numvise ari bwo bwa mbere numvise uburyo uko kuntu yansuzumye numvise ari bwo bwa mbere mbyumvise. Umwana we ruwa kangahe? Yari uwa kabiri. Navuga ko ibyo yakoraga byari bihabanye n'ibindi abaganga bakora, kuko we ikigaragara cyo yari afite irari muri make, ashaka nko kuba yamuhotera ndaho ngaho, afite irari. Akajya ibibazo yambazaga ntago byari bya bibazo byo kubaza umugore uje kubyara. Ambaza ikibazo cya mbere yarambajije ati se ubana n'umugabo? Niturabana. Agomeza kumbwira ati se iyo mubikora wumva bimeze bite? Ese wumva ari we mugabo wenyine wumva ukunyuze ku buryo utakumva washaka no guhindura ukumva n'ahandi? Mwana si ibyo uri kumbaza bijyanye n'ibyanzanya? Ngo yari ngo hano turi twenyine. Nsa mwigijeyo mbona ko nyine ibintu byari byahindutse. Murebye ku mubiri nyine urabona nawe umugabo uri ukeneye umugore hari bimuranga. Ibyo bimuranga nibyo bimenyetso nawe yari afite. Ariko mbere ko bamujyana barabanje baramunyereka. Urumva ko yanibizunga no kuba kitarambamo neza ngo ndebe, ariko umwana bamunyeretse muganga asa nk'umukaragira imbere yanjye arambwira ngo ubyaye Gariso umuhungu. Nuko yavuze. Umwana yari yanarize ndi kumwumva nuko ndyamye ku iseta ndi kumureba hari abari kumutunganyiriza. Ariko nyikubita umwana amaso ndavuga se hari ukuntu ureba umwana wawe wamubyaye ugatumfita ubwuzu gatanye no wumva ndamureba ndavuga ngo nuko ntari namubonye kamwegere neza. Negereye nasanze umwana kuri bebe Hamida abariho n'ibiro yavukanye. Nturuka muri sale, nyiri muri sale dope gato barambwiye ngo ubyaye umwana w'umuhungu afite ibiro 3,800. Byari umusore. Ngeze muri Neo umwana wo bebe Hamida yari afite ikiro 1,900. Mbanza kubitekereza numva asa nk'uhinze umushyitsi mu nda nimara gukuramo pampa. Nasanze umwana uri muri iyo kuveze ari umukobwa. Ndababara cyane. Nikambaze nka Ingabire Marie Immaculée wa Transparency Rwanda, numve wenda nk'umuntu ugirwanya akarengane icyo avuga kuri iki ngiki. Hari umubyeyi twari turi kumwe ukiri mutoya avuga ko nyine hari ibitaro bimwe hano mu mujyi wa Kigali bamwibye umwana bakamuha undi, bamubwiye ko yajyaga aca muri ecography bakamubwira ko atwite umuhungu inshuro nyinshi rwose, anabyaye nabwo bamubwiye ko abyaye umuhungu w'ibiro 3 n'amagarama 800. Ariko mu gihe gitoya mu masegonda make bamubwira ngo umwana yahindutse umukobwa w'ikiro 1 umwana we nabwo aza guhita apfa. Ibyo ntagahubamo nta n'ubwo ashobora kubyihorera gutyo. Abo bahana si abagome gusa n'inkozi z'amahano. Uzi inkuru yanjye. Uhisemo guhindura icyiciro mu nyungu zo gushinga umuryango. Utangiye gutekereza hazabera ibirori byawe by'igitangaza bibereye ijisho biguhesha icyubahiro. Uri inkumi cyangwa umusore witegura kurushinga, ufite iminsi mikuru, umuryango, bridal shower cyangwa se indi minsi mikuru isaba guteranya inshuti n'abavandimwe. Ahantu ukeneye harisanzuye cyane habereye umuryango wawe. Igisubizo cya nyacyo ni Botanica Events. Ni ubusitani bubereye ijisho nk'uko wahoze ubyifuza. Birashoboka cyane ko mu busitani bubereye ijisho bw'igiciro gitoya ubwa mbere muri Kigali ari Botanica Events. Ubukwe, inama, iminsi mikuru n'indi minsi yatuma uhuza inshuti n'abavandimwe. Umva nimuze mbereka ahantu bibera. Duherereye rwagati mu mutima wa Kigali
Kicukiro ku muhanda uva Rwandex werekeza Sonatube ugikata werekeza kuri Bralirwa ku muhanda wa Keke 515. Duhamagare kuri 0782 082 566. Twanakubikira umwanya kugira ngo amatariki yawe abandi batayagutwara. Wanatwandikira kuri eventsbotanica@gmail.com. Nikaze mu kiganiro yanjye, nikaze by'umweko muri Igasabo Showroom. Twizere ko mumeze neza muri Igasabo Showroom. Turacyafite ibikoresho byiza byo mu nzu. Kubyifuza duhamagaye ku 0788 77 086 wamenye ibikoresho byiza, wamenye ibiramba, bimeze neza, burya agana muri Igasabo Showroom. Ndi kumwe n'uyu muvandimwe yitwa Hamida, afite inkuru ikomeye y'ubuzima, ariko jye nayumvise nabanje kuyumva. Ndavuga nti tujye tubanza dushima Imana, by'umwihariko nk'ababyeyi. Nanone iyo mvuze ngo dushima Imana, ariko hari ubwo nanjye nigarukaho nkavuga nti eske twese dushima Imana? Mbese twese dushima Imana, uwahuye n'ibibazo, utarahuye n'ibibazo ashima Imana, ariko ufite ubuzima buzima akora ibishoboka byose no kugira ngo abandi nabo bajye babasha gushima. Niko kazi kacu, ni ukubaho dushimisha Imana, ni ukubaho tuyibwira ko yakoze, sibyo? Niko bimeze. Hamida, uraho neza? Uri amahoro? Uzi ko uri mwiza se? Ntago mbizi. Ntabwo bizi ko iki? Impamvu menye ko ndi mwiza naba nibonye. Oya, ntabwo ari kwibona, ahubwo wakwikunda kurushaho. N'ubundi ndikunda, ntabwo niyanga, ariko sinumva ko n'abandi ndi mwiza ku buryo akibwira ko ndi mwiza. Ntabwo ubwira ko uri mwiza? Ntabwo mbyibwira, ntabwo ko ngenda ndeba abandi nkabona hari abafite ubwiza. Oya, ntukigeranye n'abandi, iryo ni ikosa rikomeye. Ubwo ushobora kuvuga uti we ni inzobe, jye ntabwo ndi inzobe, uko nguko. Utekereza ko ibikara bitagezweho? Ibikara bigezweho, ariko n'uruhu rwanjye ndarukunda cyane, sijya nifuza. Urasa neza cyane, niwe urukunda rero uri mwiza. Ndakunda gatahana. Oya, gatahana. Umuntu niba uzi ko uri mwiza, ukaba wemera ikintu, ntugatinye kwivuga ko uri mwiza cyane. Nzajya mvuga ko ndi mwiza guhera. Uri mwiza rwose, kandi unabigendere. Simvuze ngo wirate uyirye, ujye kubikoresha ibitari byiza, ariko uvuga uti ndi mwiza. Siko bimeze Hamida? Engama kuri uruhande. Yego. Nuko rero ufite inkuru y'ubuzima bwawe waciyemo n'uyu munsi ikigushengura nk'umubyeyi. Birumvikana ko nta muntu utababara bitewe n'inkuru yawe. N'abantu muri kutwumvamo, ababyeyi muri kutwumva, ni inkuru tujye twumva nko mu mafilime, ukagira ni mu mafilime, ariko bibaho cyane. Ami, utakuzi wamwibwira gute? Umuntu utanzi namubwira ko, ongera ijwi. Umuntu utanzi namubwira ko jewe ndi umumama, ndubatse, mfite abana 2 n'umugabo. Yego. Kindi ndashima Imana. Navutse mu karere ka Nyanza, niho navukiye, niho mu rugo, ariko ntuye hano i Kigali. Yego. Nubatse? Niho ntuye. Niho utuye? Yego. Mvuga kubaka nyine urugo rw'umugabo n'umugore n'umuryango wawe. Yego, niho ntuye. Niho utuye. Yego. Niki kigushimisha cyane kurenza ibindi byose mu buzima? Ikintu kinshimisha cyane ni ukuba njyewe Hamida, ngeze izi saha nibona ndi umumama, mfite urugo, meze neza mu buryo numva bunyuze. Kuba mfite nitwiye narahinduriwe izina muri makeya. Witwa mama? Mama y'umugore? Yego. Ibyo biranyura cyane, wumva biranshimishije, wumva na amahirwe nagize mu buzima. Yego. Wubatse urugo rumeze gute? Urugo nubatse, urugo navuga ko ari rwiza, kubera ko ni urugo rutarimo amakimbirane. Ntiwumva se?
ni urugo. abo nibo nshaka ubundi muri ino minsi. Urugo rutarimo amakimbirane, rukundanye, rukundanye n'umugabo twashakanye, twumvikana ku buryo ubuzima turimo twarabwakiriye, ku buryo numva nta mbonye uburenze nabwo nabwakira, byaba byiza kurushaho, ariko ubwo mfite ubundi nkeka ko mugushimishije kurushaho. Amida, tujya twumva ibiganiro by'abantu batandukanye, ku nkuru yanjye by'umwihariko usanga bafite intimba ikomeye cyane y'uko abagore babo bagiye babafata nabi, abagabo bagiye babafata nabi kurushaho. Iyo ubyumvise wowe ukaba ufite urugo rwiza, wifata ute? Ndishima cyane, nkumva rwose mfite n'ubushobozi nakisohokana nkagura akantu. Ugisohokana n'umutware? Nasohokanye nanjye kubera ko mbifiringa, avuga nti ubwo bushobozi buhari, nakamujyanye nk'ahantu tugatuza, amubwana ariko buriya urabizi ati turi mu banyamahirwe. Tugendeye ku byo tubona hanze bibera mu ngo, navuga ko twakagombye kujya dushima Imana, kubera ko niba mu gihe kitari kinini tumaranye tutaragira intonganya n'umunsi n'umwe. Nibyo yego, ntabwo turashwana. Mubikesha iki? Gusenga. No gusenga, tukiragiza Imana, natwe kandi tukabigiramo uruhare mu buryo tutabasha kubangamirana. Ku giti cyawe ubigiramo uruhare kugira ngo ubigiramo uruhare gute kugira ngo umugabo wawe atakubera mubi? Uruhare mbigiramo, mbasha kumwumva kandi tukaganira, nkamwubaha, ikindi nkamusengera kugira ngo atanahindurwa n'ibindi biba biri hanze, cyangwa se ntabwo yabura impamvu yatuma habamo ayo makimbirane, ariko turaganira naho tugiye gutandukira, tukabasha kubiganiraho kugira ngo byo kurenga. Mbwira, uruhare rw'umugabo wowe ubona ari uruhe kugira ngo mwubake urugo rwiza rubabereye? Uruhare rw'umugabo wanjye se urwawe ujye ureba ukavuga uruhare rwe. Uruhare rwe mbona we asa nk'acishije make, urumva ngiye murusha, navuga ko murusha kuvuga. Ubwo tugenekereje avuga ngo umugore niwe usanga uri hejuru, umugabo ari hasi, avuga makeya kandi akabanza kumva ibitekerezo byanjye, noneho akaza kunyumvisha impamvu ibyo ndi kuvuga wenda atari byo, cyangwa se byaba byiza bigenze gutya, akabikumvisha, akabasha kubinyumvisha, ariko yabanje kunyumva. Iyo ukumva abandi bagore bavuga bati abagabo ntibatukumva, ntibaha agaciro ibitekerezo byacu, wumva ushimye gute Imana? Wumva ushimye gute umugabo wawe? Sinzi ukuntu nabivuga, ariko ndashima Imana cyane, nshima Imana cyane kubera ko nta kintu mba naratanze, nta kiguzi mba naratanze, si uko mba ndi mwiza kurusha abandi, ahubwo nyine nuko Imana ari byo navuga ko ari ubuntu tugirira mu buzima bwa buri munsi, kandi nyine bikadufasha natwe tukayubaha. Ujya umushima mu ruhame rw'abantu? Ndabishima, nawe akagushima, kuko urumva iyo bimeze gutyo ntabwo burya ibyiza bikwiye umugabo gusa, cyangwa ngo bibe bikwiye umugore gusa, nawe yagakwiye kugushima mu ruhame, nawe ukamushima mu ruhame. Ntabwo mvuze nyine ni wowe turi kuganira nyine. Yego, ndamushima ndanabivuga n'inshuti zacu, nkavuga ati ngiye mfite umugabo mwiza, numva nyine anyuze uko ari, nkavuga uyu niwe wanjye n'uyu. Uzi impamvu nkubwiye icyo kintu? Ni ukugira ngo n'abandi bafatireho. Burya iyo umuntu tumushimye, yaba ari uwo dukorana, yaba ari uwo tuvukana, yaba ari umubyeyi, yaba ari umugabo, iyo yakoze icyiza ukamushima arushaho gukora noneho mu buryo budasanzwe.
icyo kintu arushaho kukinosa no kukinonosora. Niba uzi ko ufite umugore mwiza, jya umuratira abandi ubabwire uti mfite umugore mwiza, afite umugore w'icyitegererezo. Niba uzi ko ufite umugabo mwiza ukaba ubizi koko wibiryamana, kugira ngo nyine nawe azumve ko ibyo akora nyine bikunyuze, ujye umuratira abandi uti mfite umugabo mwiza dore nguyu. Umurate rwose mu bantu ntibikugitera isoni. Icyo kintu kizakubakira urugo, icyo kintu kizatuma wa muntu arushaho kuba mwiza, icyo kintu kizatuma niba ari umuntu wagomba kujya mu bandi bagore kubera ko afite ibishuko byinshi, afite abamwirukaho nk'igihumbi, bizatuma nyine nawe uvuga ati sindi kuruhira ubusa, umugore uncima mu bantu ugira gute, umugabo uncima mu bantu ugira gute, ako ni agatipu navuga ngo naha umuntu uri kutwumva. Nuko rero Hamida, reka twitangire inkuru yawe yo ku rubyaro rwawe, igikomere ugendana n'uyu munsi. Haryo ufite igihe kingana iki mu rugo? Umaze igihe kingana iki mu rugo? Ngiye kumara imyaka 4. Imyaka 4? Reka tutangiye kuri icyo gikomere cyawe. Byagenze gute? Byatangiye gute? Igikomere cyanjye mfite ni agahinda, ni umubabaro, ni ikintu cyambayeho mu buzima numva nananiwe kwibagirwa. Kuba umubyeyi wari wese arabyumva, kubyara umwana kujya kwa muganga ugataha nta mwana ucyuye, ni ikintu kibabaza cyane, ni ikintu kigutera agahinda ku buryo wumva n'ubuzima muri make buhagaze. Njyewe nabyaye umwana, naratwise amezi 9 aragera, njya kwa muganga, njya kuri centre de santé aho nari ntuye, banyohereza kuri hopitali. Tutaza kuvuga izina. Hano mu mujyi wa Kigali. Hano mu mujyi wa Kigali. Ngezeyo, nageze tuva twarahageze nko mu ma saa 3, saa 2 gutyo hafi. Tugezeyo z'ijoro. Biba ngombwa ko ngomba guca mu isuzumiro, bakansuzuma kugira ngo banyohereze muri materinete. Nageze mu isuzumiro, ariko gato narinjiramo, nabonye umuntu uvuyemo, mbonaje asa nkaho nyine atameze neza. Kwa kundi usohoka wiruka cyangwa se ubona nyine wagira ngo bagusohoye nabi ukuntu. Ngezemo nasanzemo umuganga, arambaza afite ikibazo, wafashwe ute, urumva bikurya gute, ati ryama ngo usuzume. Mu by'ukuri akababaro kanjye naho katangiriye. Uwo muganga ari kunsuzuma, numvise ari bwo bwa mbere numvise uburyo uko kuntu yansuzumye, numvise ari bwo bwa mbere mbyumvise. Umwana we wa kangahe? Yari wa 2. Navuga ko ibyo yakoraga byari bihabanye n'ibindi abaganga bakora, kuko we ikigaragara cyo yari afite irari muri make, ashaka nko kuba yamuhotera ndaho ngaho, afite irari. Ibibazo yambazaga ntago byari bya bibazo byo kubaza umugore uje kubyara. Ambaza ikibazo cya mbere yarambajije ati se ubana n'umugabo? Ntiturabana. Ngo muheruka kubona na ryari? Tumugane niba tubana isa twanabonana. Ariko namushubije gutyo nkurikije ibyo numva ari gukora, ko ndyamye ku gitanda. Noneho aragomeza ambwira amagambo ajyanye nabyita se n'ubuhehesi. Agomeza kumbwira ati se iyo mubikora wumva bimeze bite, ese wumva ari we mugabo wenyine wumva ukunyuze ku buryo utakumva washaka no guhindura ukumva n'ahandi? Ndamwana ese ibyo uri kumbaza bijyanye n'ibyanzanya? Ngo yari ngo hano turi twenyine. Ibase. Ni turimo twenyine.
ngomeza kumva ibyo ari gukora, narabyutse ndicara, namwigijeyo, nasa nk'umwigizayo, itambyuka ndicara kuko uburyo nangiyemo kwa muganga ngiye nsanzwe mu byarambazwe, nambizi neza n'ubundi ko ntari bubyare neza, kandi ikindi ntago iyo ukuntu yarimo ambibaza mbaza n'ibyo arimo akora, numvaga biri bihabanye. Nsa nk'umwigizayo mwigijeyo, mbona ko nyine ibintu byari byahindutse. Atambwira ngo icara aho ngaho nkubaza ibibazo. Umurebye ku mubiri se? Murebye ku mubiri nyine urabona nawe umugabo uri ukeneye umugore, hari bimuranga. Ibyo bimuranga nibyo bimenyetso nawe yari afite. Ese nibaza ikibazo se, niba nje kwa muganga ndwaye mbabaye, byari bikwiye ko ambaza ibyo bintu niba nshaka gukora imibonano. Naricaye ambaza ibibazo byo gushyira muri mashini ngo njye muri system cyo muri maternité, ndabimwa ahita ambwira ngo asohoka ugende hari hanze utegereze. Nasohotse hanze ndategereza, araza atubwira ngo tumukurikire abari binjiye mwaho bose, tujya muri maternité. Tugeze muri maternité barambwira ngo wowe ugomba kujya muri salle d'ope kubera ko n'undi usanzwe ubagwa ntabwo wabyara neza. Ndavuga nta kibazo, badutuma imiti nyine iteyo kugira ngo bajye kukubaga. Nari ndi kumwe na marene wanjye na mukuru wanjye. Ubwo byageze nko mu masaha ya 5:00, akuntu babanza kujya gutunganya umubyeyi, bagenda barantunganya, ninjiye muri salle d'ope nka saa 6 z'ijoro. Saa 6 z'ijoro. Geramo njya kwiseta kuko n'umwana wa mbere niho nari naramubyariye. Kuri ibyo bitaro. Yego. Ngeze kwiseta, muganga arambaza, wa muganga nasanze muri consultation niwe n'undi wari umudogiteri uri bubage nijoro. Ni n'umudogiteri? Yego. Ngezemo barambaza bati usanzwe ubagwa kubera iki? Bakubaze kubera iki bwa mbere? Babwira ko afite umwana munini kandi adacuramye, bituma bankorera césarienne. Nicaraho barambwa baguteye ikihe kinya, ndavuga ni bwa mbere banteye generale kwa igice cyanze kumfata. Abo tunono tugiye kugerageza kugutera iki gice, tubanze turebe ko kiri bugufate, nibiza kwanga turaza kubona kugutera generale. Ndicara ko nyine umugabo wanjye ntabwo yari ahari kuko aho bari gukorera abariyo. Ubwo byabaye ngombwa ko marene wanjye niwe wansinyiye kugira ngo ninjire muri salle d'ope, urumva ni nawe wari uri hafi. Ubwo iki gice cyanze kumfata, bantera generale, baratangira nyine bakora césarienne. Ubwo bamaze kunkuramo umwana, bamushyiraho bagomba kumutunganiriza, ariko mbere ko bamujyana barabanje baramunyereka. Urumva ko n'ibizunga no kuba kitaramvamo neza ngo ndebe, ariko umwana bamunyeretse muganga asa nk'umukaragira imbere yanjye, arambwira ngo ubyaye gariso, umuhungu. Nuko yavuze. Umwana yari yanarize ndi kumwumva, nuko ndyamye ku iseta ndi kumureba hari abari kumutunganyiriza. Ati noneho avukanye ikibazo, yananiwe bitewe nuko atinze kugera kwa muganga, tugiye kuba tumujyanye muri neo, uzamufata ejo mu gitondo uvuye mu kinya ubasha kuhagarara. Ndavuga nta kibazo. Umwana bamusohoye aho bamujyana muri neo, ariko mu by'ukuri ikibazo yari afite cyari cyo kuba yarushye, nta bundi burwayi yari afite. Kuko iyo buza kuba buhari baba barabimbwiye ko afite ikibazo gikomeye cyangwa se ikibazo kiniki, ari impamvu bamutwaye. Bakubwiye ko umwana nta kibazo afite? Umwana nta kibazo afite, arananiwe kuko atinze kumubyara. Tugiye kuba tumushyira abaganga bo muri neo
baba bamwitaho ejo mu gitondo bazaguha umwana wawe. Nagumyemo aho barantunganya, umwana bamusohoye bamujyana muri neo na marene wanjye ntiyamubonye, gusa bagiye kumwaka imyenda baramubwira ati duha imyenda y'umwana, ati se yabyaye? Ati yabyaye. Abyaye iki? Umuhungu. Ubwo urumva nk'iyo nkuru nawe urwaje umubyeyi ntabwo watubura kubibwira papa w'umwana. Basi bamuhamagaye bamubwira ati mugore yabyaye umuhungu ariko arananiwe, bagiye kuba bamushyize muri neo, tuzamufata ejo mu gitondo. Ubwo bamujyanye muri neo, muganga arambwira ati nta bahungu bahari bo kugusohora, ugiye gutegereza uno mubyeyi wundi winjiye, murasohokera rimwe. Ubwo hasi hinjiramo undi mubyeyi baje gukorera muri sale. Kandi njyewe uko nari nzi ko iyo bajyanye umuntu muri sale bamukuramo bakabona gushyira mu ndi. Yego. Njye banshyize nk'uko wamusohora mu cyumba ukamushyize ahantu mu kayira kajya mu sale kijya muri koridoro, mba ndaho ku gitanda, wa wundi arinjira. Namenye ngo ninde winjiye, gusa baramutambukanye, ibyo bakora barabikora. Twasohokeye rimwe n'uwo mubyeyi. Mu gusohoka batujyana aho tugomba kujya kuba turi kuruhukira, hanyuma buracya mu gitondo. Bukeye mu gitondo nk'umubyeyi wese wabyaye aba ashaka kureba, bafite amatsiko yo kureba umwana yabyaye. Urumva sinari namubonye, sinari nararanye nawe, numvaga nyine mfite amatsiko kureba umwana nabyaye. Ubwo navuze nikanihangane, hari nka 3 za mu gitondo. Nihangane nkora ibishoboka, ngerageze ndebe ko ndajya kureba umwana, kuko nabonaga nta muntu uri kuza kumbaza se ni wenyine uriya mwana se cyangwa bimeze bite, cyangwa se gerageza uze ujye kureba umwana wawe. Ngenda bitekereza ndavuga noneho ngiye gusidagira njye muri neo, kuko nayo nzahwiri njye kureba umwana wanjye. Yego. Nafashe ranjete, mfata na pampa, ndavuga nika ntwitwaze nk'umuntu ugiye kureba umwana, hari igihe nasanga wenda dasa neza cyangwa ari ukuntu yikozeho nkamuhanagura. Nagiye nkururuka kugenda byanze, kandi nyine ubona ko nuko ari ukuba nta kundi wabigenza, nyine urakenewe. Ninjiye muri neo, umuganga nsanzemo arambwira ngo ni wowe bebe Hamida? Ndavuga ni yego. Ngo umwana wangu nsomaho utupapuro babanditse, nsanga nyine hariho bebe Hamida, ariko nyikubita umwana amaso ndavuga se hari ukuntu ureba umwana wawe wamubyaye ugatumfite ubwuzu, gatanye no wumva. Ndamureba ndavuga nuko ntari namubonye, kamwegere neza. Negereye nasanze umwana kuri bebe Hamida bariho n'ibiro yavukanye. Nturuka muri sale, nyiri muri sale dope gato, barambwiye ngo ubyaye umwana w'umuhungu afite ibiro 3800. Byari umusore. Ngeze muri neo, umwana wa bebe Hamida yari afite ikiro 1,900. Mbanza kubitekereza, numva asa nk'uhinze umushyitsi mu nda, ariko ndavuga ni ko hakiri habisi no gutekereza ibintu byinshi wenda bibeshye. Nakuyemo, nafunguye kuveze ndamureba, ndaguma ndamureba cyane, tibaza se umwana yaba yagiye wenda muri neo, iyo habashyizemo umwana ahomba ibiro. Ariko ntabwo byari kugera ku rwego rwo kuba yahombye ikiro n'amagarama ijoro rimwe. Navuze ndikamukuriramo pampa, noneho muhindurire ndebe ko atiyanduje. Gera nakuyemo pampa, nimara gukuramo pampa
nasanze umwana uri muri iyo kuveze ari umukobwa. Ibaze. Numva Yeah. ndababara cyane, numva ngewe ubwanjye kubyakira birananiye. Ndavuga nti wenda wasanga ntigeze numva ibyo muganga yambwiye nijoro, reka njye kubaza marene wanjye. Narasohotse numva neza ibyo mu nda byose bigiye gutakara. Ndagenda ndamubwira nti se nijoro baza kukwaka imyenda bakubwiye ko nabyaye iki? Barambwira bati wabyaye umuhungu. Ati kandi batubwira ko adahumeka neza, afite nyine ikibazo, yananiwe, tujye kumujyana muri neo. Ndamubwira nti se ko nsanzemo umwana ari umukobwa. Ati ntabwo bishoboka. Ati umwana se wari umuhungu ahindutse umukobwa gute? Ongerejwe. Yego. Naragiye dusubira muri neo. Tumaze gusubira muri neo mbaza muganga ati nje no kuvuga nsira nkibishoboye. Uwo twari kumwe marene wanjye ni wabajije muganga, aramubwira ati se ko nijoro twabyaye mukatubwira ko tubyaye umuhungu, none umwana akaba ari umukobwa, byagenze bite? Ibi bintu turabivuga gute? Ubwo urumva ko n'umugabo bari bamubwiye ko nabyaye umuhungu. Yego. Arangije baramubwira ati habayeho kwibeshya. Mbere ntabwo bose bamubwira ngo habayeho kwibeshya, baramubwira ati twe uyu ni wo mwana twakiriye, niwo batuzaniye. Habaye amahane ako kanya, ku marene wanjye nyine ahita ababaza ati simbyumva ibyo bintu, sinabona nuko mbisobanura, ntibinumvikana. Ngiye kubera makuru ndi kwakira ntanameze neza, nabaye nk'ucika intege. Ndavuga nti ibi bintu sinshaka kubyumvisha amatwi yanjye, ngiye kansubira aho ngomba kuryama, ntagirira n'ikibazo mpagaze hano, kuko nta nubwo nafite aho nicaye, nari mpagaze. Nasubiye mu gitanda, baragoma, ubwo yahise ahamagara umugabo, aramubwira ati wa mwana ahindutse umukobwa. Wa mwana ahindutse umukobwa. Wa mwana ahindutse umukobwa. Umugabo ijambo yamushuje amubwira ati ibyo simbyumva. Ati ariko ndi mu nzira nje kumusura. Nararyamye ntaragera no ku gitanda, bose bahamagaza umurwaza wanjye ati muze mujye kugura umuti Faisal. Aha ndi kumwe na mukuru wanjye niwe bagiye baramubwira ati rero tugiye kubandikira umuti, mugende muwugure Faisal, muwuzane tera umwana wanyu ibihaha bye ntibikuze. Kandi wabyaye umwana ufite ibiro 300 800. Nabyaye umwana ufite ibiro 300. Ibiro 300. Uwurimo afite ikiro na 900. Nijoro yari afite ikibazo cyo kuba ananiwe, uwo nabyaye uwo wari uri muri neo afite ikibazo cyo kubihaha bye bidakuze. Ubwo mukuru wanjye baramubwiye najye kuzana umuti, ahita fata moto nyine ajya kuzana umuti Faisal, arawuzana. Yahageze ariko n'umugabo wanjye yaje. Umugabo wanjye mu kuhagera yabanje kujya kuvugana n'abaganga, arababaza ati se ni gute umuganga wabyize ubimazemo igihe yibeshya igitsina cy'umukobwa n'icy'umuhungu birasa? Wenda tuvuge ko yaba yabyitiranyije, yambitse umwana amushyiramo pampa, mwambika imyenda, atarareba umwana ngo niki? Kuko n'ibyangombwa byasohotse muri sale byariho umuhungu, bya bipapuro bisohoka muri sale dope. Ubwo umugabo aravuga ngo simbyumva, n'ubu ntimuri bimusobanure, haraza abaganga bakoze ijoro baze banyumvisha uburyo cy'umwana yandutse umukobwa. Ubwo
wa wundi wagiye kuzana umuti yagiye kuwuzana avayo. Si umwana ntarwaye ngo ntibavuze ibihaha bye ngo birarwaye ntibikuze. Birakura. Ubwo yavutse ari agaprimatire. Yego. Arangije yarawuzanye wa muti barawumutera. Bakimara kumutera ko hari za mvururu zo kwibaza ngo umwana nyine byahindutse biti. Ngiye kuko nari meze nabi. Ariko narongeye ndabyuka ndavuga ni kangendeyo numva ibyo bari kuvuga nanjye ndiyumvire n'amatwi yanjye hatagira nuza kumbeshya cyangwa se bikagenda ukundi kundi. Naragiye gera muri Neo nsangamo umugabo ari kumwe n'umuganga ndetse barabwira n'umugabo ati urabusohotse hano nta wundi muntu winjiramo uretse umubyeyi w'umwana. Arabaza ati se ngewe ntabwo ndi umubyeyi w'umwana urimo hano? Yego. Ati ubwo ntabwo mwaba muri babiri. Aravuga ati ngenda ndasohokamo hano musobanuriye neza. Wa muti barawuzanye barawumutera muganga w'abana araza. Amaze kuza asanga bamaze kumutera wa muti kumwe muganga abana arimo bakorera bafata ibizami areba ibibazo bafite n'iki. Nyako kanya bisubizo bimaze kuza baratubwiye ngo umwana wanyu ngo arwaye umutima, ko afite ikibazo cy'umutima, ngo yavutse afite ikibazo cy'umutima. Noneho byahise biducanga umwana kuntu yavutse ananiwe akaza kurwara ibihaha none bikaba bibaye umutima biratuyobera. Ntakubeshye ngiye numvise ngiye nko byahise noneho bincangira ukuri. Ndavuga nti Mana yanjye noneho ndengera niwo kuntabara kuko ndumva n'ubuzima bwanjye hano ndi bububure. Yego. Umugabo byaramuyobeye ashaka kuzamura amahane kwa muganga. Muganga aramwicaza baricarana amuga ati birashoboka ko umwana yaba arwaye koko. Ariko se niba arwaye indwara zingahe ku munsi kuko n'umunsi wari utarashira avutse. Baramubwira ati wowe tegereza ubanze umenye igisubizo cy'abaganga bari bakubwire bakoze nijoro. Yavuze ati simbyumva mubahamagare bafite amatelefoni bitabe batubwire koko se uyu mwana yavuye muri salle de afite iki kibazo, ese yari umukobwa cyangwa yari umuhungu. Byaje kurangira ubwo mu gihe tugitegereje nta n'iminota 30 yashiyemo. Urumva nagiye kumura nko saa 3 bigomba kuba imvuru saa 6 saa 7 saa 7 ndumva aribwo bari bamuteye uwo muti bari bavuye kuwuzana. Saa 8 n'indi minota ngo arwaye umutima. Bigeze nka saa 9 n'igice saa 10 zitaragera kwa mwana yesapfa. Narababaye Mana ya sinzi n'ukuntu nagusobanura agahinda nagize. Numva n'ubu ngubu kandi kakindi ku mutima. Komera. Komerame. Nagize agahinda. Noneho kamfatanya n'ibintu ntumva neza. Kamfatanya n'uruguma. Aho nabazwe numva indodo zitangiye kugenda ziva. Nukwinaraga nkabona noneho n'amara yanjye yatakaye ntangiye kubona ku makaro. Kuko nari mpagaze aho umwana apfa nari mpahagaze timbera aho ngaho mpagaze nyine ndi kureba. Cyakoze muganga yanzaniye agatebe nicara hafi yaho umwana nyine byapfuye. Umugabo ati ntago mbyumva na polisi ziraza n'abayobozi bari buze kubera ko muransobanurira ibintu. Je nacaga muri ecography nipimisha. Bakambwira ko ntwite umuhungu. Ariko ibyo singeze mbitindaho cyane kuko wenda natekerezaga ko na ecography ishobora harabo igibibeshya nyine bikababwira igitsina bikarangira atari cyo babyaye.
ariko niba ecographe ibeshya muganga we ubyajije umuntu ako kanya akaba ari kumureba akamuhanagura akamutunganya akamukorera isuku yose ishoboka nawe ukamwirebera nanjye nkamwirebera ni gute byibura iyo ibiro bigabanuka iyo ibiro mbigiraho ikibazo ariko umwana waturutse akaba ari we nkibona nyine akimara gupfa rero baratubwiye ngo nimute mumutwara mu mushyingure ngo ntagarara kuri pressure ibase ati tumushyira muri moruge muraduha 120 bibase moruge yishyurwa gutyo simbizi umugabo ni byo yarimo aransobanura avuga ati baratubwiye ngo nararamo turishyura 120 ntisi 120 nta mituweli cyangwa se n'ijoro ryo 120 n'iryiki ati se kuki bashaka ko tutaturara tumushyinguye umugabo aravuga ati ntago biri bukunde ndaguma ahangaha paka ibi bintu bikemutse n'abaganga ba nijoro baze badusanga aho ngaho ariko mu by'ukuri ntago twahagumye kuko twasigaye tubona nta muntu twitayeho icyambere nta bundi buvuzi nongeye kubona umuntu nyine mbone ngo umuntu aje kunkurikirana umuntu arabazwe ambaze se uruguma rumeze rute bimeze bite urumva uko nakabyutse nkajya kureba umwana nagomeje muri iyo miserero twahisemo kuvuga ngo umugabo yaratekereje avuga ati rero sindi bubura umwana mbere n'umugore arabireba ko meze nabi kubera ko ibyo byambayeho kandi akabona nta n'ubuvuzi ndi kubona hano uri byibuza nibabanze banagusobanurire neza bakwicaze baguturishe ndarira amarira yandenze uruguma ruri kundya simbasha guhagarara mfite mbese yahisemo ko duhita dutaha ubwo nabazwe nijoro ubwo izo saa 6 saa 10 nari ntashye za mu gitondo umubyeyi wabyaye gutyo ahita ataha gutyo nuko nabonaga iminsi 2 gutyo undi ni iminsi 3 tujya tumarayo kuko yabonaga nta kitabwaho n'ubundi ningomeza kuba ndaho ngaho byaba bikurushaho ibitaro biremera urataha byaremeye ndataha kandi ni nabyo byadushyiragaho pressure yo kutubwira ngo nimutware ngo uruhinja ntirurara ngo mugende mujye gushyingura twaratashye ntabwo twaraye tumushyinguye twaranamuraje ariko agahinda ntahanye buriya umuntu wabyara byumva gucyura ikarito basa mushyira mu ikarita ako kanya sinzi niba ari n'iminota 2 yashize batatubwiye ngo nimuzane ibintu tumushyiremo ngo baragiye bamutereka ahantu rero sinzi ukuntu nabikubwira kuko njye numva umutima wanjye n'ubu ngubu iyo mbitekereje numva ntazi ukuntu umeze none se mbwira ukimara kubwirwa ko umwana yitabye Imana hari igishyika umubyeyi agira icyo ntekereza abuze umwana we abuze amaraso ye nicyo wumvise cyangwa ni rwa ruhurirane rw'ibibazo byari birimo njyewe wumvise ko kubuza umwana wawe umwana akimara kwitaba Imana ntundi nari mpahagaze icyambabaje cyatumye ndira kigatuma numva agahinda kanyishe kakana kabumbuye amaso ko nari nakahagera ntabwo nigeze mbona areba kabumbuye amaso gahuza nuko nyine nanjye ndi kurebamo mu kubumbura amaso urumva yahise mbona amaso arengutse kahita batavuga ko nyine imashini numva biravuze niko kwita bavuga ngo umwana arapfuye icyo kintu cyo kuba yarabumbuye amaso akandeba nicyo kintu cyanteye emosiyo zo kuvuga zo kumva nyine ngize agahinda ko apfuye ariko mu by'ukuri njye nararebaga nkabona nkumva nta kintu kiri kunyemeza ko nabyaye
kumva si uwawe, nkumva si uwanjye. ya rukuruzi y'umubyeyi n'umwana, uko akunda ubona ukabona afite udutoki uvuga wenda n'utwanjye, wareba iminwa ukareba nyine ukagira utuntu ureba ukavuga ati ewa nangaha turasa. Sinzi niba ari ubwo ibyo bibazo nakubitanye nabyo nkijya kumureba, ariko mu by'ukuri nta kintu kigeze kinyereka ko uwo mwana ari uwanjye. N'umugabo namubwiye nti se ataritahira, namubwiye nti se wowe uri kureba uriya mwana wenda njye nshobora kuba nataye umutwe, wowe uri kumureba uramubona uti? Yarambwiye ngo ntago nareba umwana ngiye ngo menye ngo bimeze gute, ariko ndumva nta kintu ndi kwiyumva mu mutima wanjye, ndumva nta byishimo mfitemo by'umubyeyi by'uko nibarutse, cyane ko nijoro babimbwiye ndaserebura, mbwira inshuti zanjye abo ku kazi, ababyeyi, ndavuga ati nabyaye umuhungu. Abantu nyine bamuha felicitation baraserebura, urumva byari umunezero. Ako kera tukiva aho ngaho nta nerera ryongeye kugwa ryanjye, ngisohoka ibitaro nkibona ko bambwiye ngo bampaye agapapuro ngo sohoka, muri make numvise ko bankize ahubwo mvanyemo ibibazo mu bitaro. Narahagaze ndahareba ntekereza iby'umuganga yankoreye nkihagera, ntekereza serivisi nyine nahabonye izo zose, ndavuga nti se kuki babonye tuburanye mbere y'uko umwana yitaba Imana, kuki batadusabye niba twabona ubwo bushobozi kugira ngo bapime ADN y'uwo mwana n'iyanjye, barebe koko ko duhuje, ko twese ababyeyi be twari duhari. Icyo batinye kuki batatubwiye ngo babifate, wenda nidusanga ari byo bayatwishyuze, cyangwa se nidusanga atari byo nyine batugenera ibyo bashaka, bakihutira kutubwira ngo nituva aho ngaho nitujyane umwana tujye kumushyingura. Kandi ikindi cyambabaje, kera nubwo umwana yaba yapfuye, umuntu wese wapfuye ntago ariko bahita baterera aho ngaho bagashushubikanya, ku buryo ufata umwana ukamushyira mu ikarito. Siko kimutahamagaye inzego zishinzwe umutekano. Icyambere umugabo yatekereje, yaravuze ati ahangaha ndabanza kurwana n'umubyeyi, kandi ibitaro byari bifite ubushobozi bwo kuba byatwumvisha ibyo bintu tukabyumva. Umugabo ati se ndajya kuburana umwana, ndamenya mburana uhe mwana nyine ndabijyamo nti ndabihera hehe mvuga ko shaka umwana wanjye, n'ababikoze bambyaje nijoro batari kuza ngo batuvugishe tumenye aho turahera tubaza. Kandi buriya no kubura umukene nabyo nta shamana. Ame, utekereza ko umwana wawe yatwawe n'abandi? Abaganga nibo bazi uwo bamuhaye, kuko njye na nizi saa sinjya nicara mvuge ngo uriya mwana nashyinguye n'uwanjye, kuko tujya no gushyingura ntabwo twese tuvuga ko umwana tujya gushyingura ari umukobwa. Abantu bose bari bazi ko ari umuhungu. Ntimwigeze munabibabwira? Ntitwigeze tubibabwira, kuko byari agahinda. N'uwo ari kubibwira byari guta bimucanga ako kanya akavuga ati ibintu turimo ntituzi n'ibyo ari byo. Ntago iyo nta bushobozi ufite uba nta bushobozi ufite, kuko twe iyo tuza kubugira twari kwemera tukajyana umwana tukajya kumwipimishiriza, tukamenya ibisubizo bivuye muri labo, niba koko umwana ari uwacu tukiyakira, kandi niba atari n'uwacu tukabikurikirana tukabyinjiramo neza. Ariko nta bushobozi bwari buhari. None se ndashaka kumenya, keka ko ari wa mubyeyi bakuzaniye muri sale d'accouchement cyane, wabonaga se ameze gute? Wumvaga bivugirwa ari ibiki? Sigeze muri akwa ko ahantu narindi amwe aho gakorodori harimo umuryango winjira muri sale d'ope nyirizina. Urumva uko uryamye ugaramiye wumva nyine abantu baciyeho, kuko bari banteguje ati urasohokera rimwe n'uno mubyeyi, b'abahungu babasunika
barababaje. Narategereje nyine dusohokera rimwe batujyana mu aho turyama turaryama, ariko nyine aho ndi nkibaza kuki bwa mbere mbibonye. Siko muri sale dope ababyeyi babiri muri sale imwe, wenda umwe bamushyizeho ku muryango arindiriye ngo undi winjiyemo ngo baze gusohokera rimwe. Ibyo bintu sindanabyo. None se ugakeka ko umwana wawe se bamugaruye bakamuha uwo mubyeyi? Rera ntago ibintu birimo amanyanga, ntiwamenya ngo ayo manyanga bakoze bayakoze. Nta kantu ujya wibuka wenda hagati yawe n'uwo mugore muri iyo sale dakushuma? Nubwo urumva iyo sale nari ndimo banjyanyemo kuruhuka tuvuye muri sale dope, ikindi gisare batujyanyemo, urumva hari nijoro nyine mu gucya. Sinzi ngo wabazanye bamuryamije ku kihe gitanda, sinzi nyine ngo ni wowe waryamye iruhande yanjye cyangwa ni wowe bashyize hariya, sinakubeshya kuko njye nabyutse nifitiye amatsiko kujya kwirebera umwana wanjye, kuko ibyo sinari ndi kubitekereza. Ntabwo utekereza ko wibwe? Ntabwo natekereza ko nibwe. Mu kujya muri iyo mise rero nibwo bahise, nanavuyemo nsanga batujyanye ahantu hepfo mu yindi sale ya gatatu, ubwo ni nk'aha gatatu bashyira ngo abamaze kumera neza. Nsanga nyine niho bavuze ngo mwe mugende hariya, mwe muri yo hari abagiye gushyiraho izindi mbagwa nshyashya. Sinari kumenya ngo umubyeyi ni uwuhe, sinari kumenya niba yarinjiye uwo twari turi kumwe, nta n'ikintu nari gutekereza nyuma y'ibyo bintu byo kunshanga mu mutwe ntaranamera neza. Reba kuba uvuye mu kinya cya hose ukakubitira muri ibyo bintu, urumva nta kurya nta kunywa nta kintu na kimwe muri make. Cyangwa wenda byo byarapanzwe n'ikinya, ntabwo cyari cyanze kugufata kimwe kiri lokali? Iyo navuga ko kuko ndi ku iseta banteye ikinya cya mbere bansaba gukora ibyo bakora nyine ngo ariko cyagufashe, bambwira kuzamura ukuguru nkakuzamura bakabona nyine nticyamfashe, bantera generale. Rero mu kuntera generale ibyo bavuga ntubyumva, wumva nyine ibintu biduhira ni kuba wumva hari bimeze, ariko basoza neza gisa nkaho kiri kugushiramo nyine. Ubu utangiye kubona, wabona itara ukabona ko ari itara, wabona nyine bya. Wumva se umwana wawe uyu munsi abayeho gute? Niba hari igihe nicara nyine nkavuga nti ngo umwana wanjye uba ariho, ni nkavuga ni umwana wanjye ariho, kuko sinigeze n'isegonda niri nari imwe niha amahoro y'uko umwana wanjye yabarurira nashyinguye. Wapi sibyigeze bibaho. Buri gihe ndatekereza nkavuga ko umwana wanjye ariho, kuko nyine abandi inshuti zanjye zigerageza kunturisha zikambwira ko nyine wenda byakire, wenda n'uriya timureka ruhuke mu mahoro ukiri gutekereza ibindi, ariko njye naryama nkababara. Ukumva ko umwana wawe ariho? Umva ko umwana wanjye ariho, gahinda karanyica. Ako gahinda rero nagize, abantu bajye bumva ko hari abantu bahura n'ibibazo mu kubyara bakabura naho babivugira, bakabura uburyo bwo kubikurikirana kubera ko nta bushobozi. Sinzi niba nanareka, numvaga nyine nta kimenyetso mfite cyemeza ko hano dufite inzego zishinzwe ibintu, sinzi impamvu utagiye kubivuga pe. Urumva niba ari ahantu hari ubutabera ni muri iki gihugu, yego, sinzi impamvu utagiye kubivuga. N'ubu ngubu uri kutwumva ufite mu nshingano gukemura ibibazo nk'ibi ngibi, ni ukuri aze kudukontakta, aze kuvugana na Hamida. Niba aho mwashyinguye umwana harahazwa? Iyi harahazwa. N'ubu imva urayizi? Sinzi niba nayibuka, sinzi niba nayibuka ko twagiye ni mu Busanza, nihe hariya ugeze Kanombe waramwirimbi, irimbi rya Busanza. Mu Busanza, ariko sinzi niba nageraho nyine mvuga ni n'uyu, ariko hariho izina. Ntabwo nubwo wasubiye kujya gusura imva? Sinigeze nsubirayo. Wumva gato umwana wawe? Nta kintu numvise cyankurura cyatuma nsubirayo kureba, kuko twahavuye nuko twahavuye
sinigeze nongera no gutekereza kuko wumva unamenye iyo mva banataburura ubundi bagapima ADN basanga atari uwawe bigakurikiranwa, basanga ari uwawe nibura nayo mahoro ukayagira. Yego. Ko umubyeyi wabuze umwana we acyafite cya gishyika. Yari umwana wa kabiri. Yari umwana wa kabiri. Uwa mbere yari umuhungu. Uwa mbere ni umuhungu. N'uwa kabiri wumva ko yari umuhungu. Uwa gatatu ni umukobwa. Ni umukobwa. Wumva ufite icyo kingana gute muri wowe? Sinzi niba nabasha kukijanisha. Sinzi niba nabasha kukubwira ngo kingana gutya, kuko urumva ari ibintu by'indengakamere kuri njyewe. Urumva ari ibintu byarenze ubushobozi bwo kuba umutima wanjye wabyakira. Ariko kubera ko ufite abandi bana, iyo ubarimo nyine ubareba nk'ako gatoya gakurikira witahiye, ndakareba nyine nkavuga nti Imana yaranshumbushe, nkaba ari we nshakiraho ibyishimo byo kuba. Wenda ujya kubyara umwana wa gatatu ntabwo agize ubwoba bakongera kunguranira nabura umwana nanone? Urumva ubwoba ntibwabura. Ubwoba ntabwo bwabura, cyane ko uwo mwana mu kumubyaara nari ngifite bya bikomere kandi nta n'igihe kinini cyari giciyeho. Biri no mu bintu byangizeho ingaruka ikomeye, kuko uwo mwana gatatu namubyaye igihe kitageze. Kubera kwirirwa ndira, namusamiye mu ruguma rubisi nshaka kwivura, mvuga ni mbona kandi kana nterura. Ku muntu wabyaye arabizi, kuryama mu gitanda warabyaye nta mwana. Narwanye n'urugamba rw'amashereka, igituza ndakirwara pe. Uruguma, igituza, nkumva handi nageze nkavuga ntiba nari nanapfuye, byibura nkareka kumva ubu buribwe ndi kumva muri aka kanya. Numva nta gihe cyashizemo, hashizemo nk'amezi 3 4 hita nsama uwo mwana. Ese nsama uwo mwana ndavuga nti wenda ni Imana ishumbushe, ni wenda nizo nzira zanjye zo gukira akagahinda mfite. Nawe ukuntu byangendekeye kwa kwirirwa ndira, aho ndyamye ndarira, urumva umugore utwite kumva ababaye, umutima utameze neza, nta byishimo. Mu by'ukuri byanze bikunze bigira ingaruka. Byakurijemo kujya umura wanjye wifungura kandi ndari ntoya. Najya kwa muganga bakambaza se nta mirimo ikomeye ukora, nta bintu bikuvuna bigusaba guterura bigatuma kore yawe yifungura. Ndabona nta kintu nkora ngenirwa mu rugo, kandi ntabwo nari nakamera neza ku buryo njya gukora ibintu byo mfune n'ibiki. Ariko nge ngatekereza ko biterwa no kumva ntari kwishima, ntari kumera nka mugore utwite ngo nitwararike agahinda ibiki. Cyane ko nabaga ndi njyenyine, umugabo ari aho nyine ashakishiriza. Byaje kuba ngombwa ko njya kwa muganga, kore yanjye barayidoda. Bayidoze ndifite nk'amezi 5. N'indi nkuru ndende nayo. Indi nkuru ndende. None se umugabo we yarabyakiriye? Uko wumva ndi gutekereza ibyo byiyumviro wumva mfite, nawe niko ameze nyine. Uretse ko abagabo bagira ukuntu baterekana amarangamutima yabo, akagukomeza akakubwira ko nyine ihangane ubuzima burakomeza. Ariko nge numvaga ikintu kizanduhura ari ukubivuga n'undi wari we wese byabaho azagerageze mu buryo wenda azasabe n'inkunga. Wasanga ngewe ubujiji nakoze ntarasabye n'inkunga cyangwa ngo ninjire
ninjire mu buyobozi cyane bamfashe nkabasha cyane cyane ko n'umugabo wabinkizemo arambwira ati nta kindi warenzaho, byakire tubane nabyo. Hami, ndagukomeje n'undi utwumva agukomeze mu buryo bwose. Ibyo waciyemo ni ibintu umubyeyi yakumva, ni ibintu buri muntu wese ufite umutima yakumva. Ukomere. Iryo jambo riba bigoye no kugira ngo umuntu wenda ryumve gutyo akumve ko tugukomeje. Hari ikintu umuntu ashobora gutekereza kumva kiri ndengakamere, iki kintu kiri ndengakamere. Umuntu ashobora kwibaza ngo ukoze ekogarafi bakubwiye ko umwana ari umuhungu, rimwe kabiri urabyaye bakubwiye ko umwana ari umuhungu, uranamwibonera. Na marene wawe nawe bamubwiye ko umwana ari umuhungu, adeni na mukuru wanjye yari ahari, na mukuru wawe mu gihe runaka ngo umwana ni umukobwa kandi umwana ntagifite bya biro afite, ntabwo bibaho. Ukomere pe, byanze bikunze nkurikije uko tubwiye inkuru yawe, umwana wawe ariho. Imana uko izabishaka izakora ibishoboka byose ibahuze. ndabyizera. Uri mukuru ari mukuru simbizi uko izabishaka, ariko ibikoze hakiri kare. Nk'umubyeyi wagize gutya wenda wari uzi ko abyaye umwana udashobora kubaho, yarangiza bagakora diro nk'iyo ngiyo agatwara umwana w'undi mubyeyi. Birashoboka ko nawe uri kureba kino kiganiro wa mubyeyi, birashoboka ko uri kureba kino kiganiro umenye ko wakoze amakosa, umenye ko wakoze amakosa, watwaye urubyaro rw'undi, watwaye umugisha w'undi, kandi umugisha w'undi burya ntabwo ushobora kuba umugisha wawe na rimwe. Umwana ntabwo azaba umugisha wawe. Ihangane rwose ugira icyo ukora, sibyo? Ibaze ariko umuganga, noneho umuganga ujya gukorera muri sala ababyeyi babyariramo ibyo ngibyo kweri, gutipota umubyeyi komsa ntabwo bibaho. Ababyeyi bavuga ni bake, ariko abatavuga wenda ubu nkeka ko ari benshi. Nyaboneka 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 nyaboneka, mbwira uwo mwana wa gatatu wamubyaye kuri ibyo bitaro nanone. Mana nari naramuteguje ndamubwira nti yamfata nkata ubwenge, ariko nawe iryo kosa ntiyari burikore. Kuko navuze niyo naba nguye hari mu marembo yabyo ntago nshobora, ntabwo ushobora kwinjiramo. Sinshobora kuko uwo wundi namubyariye ahandi ku bindi bitaro. Gusa harimo ibitaro bitanga serivisi neza. Yego. Mana reka mubwire, reba uyu mubyeyi ntabwo turimo turasebya abaganga, ni umubyeyi uvuga inkuru ye. Ntabwo turimo turasebya ababyeyi runaka, ni umubyeyi uvuga inkuru ye. Tujye tuba n'amarangamutima ye, sibyo? Expression y'uburyo umuntu avuga, nawe ushobora kuvuga uti uyu muntu dore ibyamubayeho ni ibi ngibi. Tutumajene niba ari ubuyobozi, nzi ko dufite ubuyobozi bwiza, niba ari abantu bo mu miryango navuga ngo ishinzwe ibintu nk'ibi ngibi, iki kibazo ni ukwitura kibashinze. Itangazamakuru ni umuyoboro ufasha by'umwihariko abaturage kugira ngo iyo itaramenyekanye bimenyekane, ubuyobozi bwacu bumenye ibyabaye babikemure. Cyane ko njye nemera ko turi ahantu hazima, turi mu gihugu kizima, ariko ntihaburamo abantu nyine bavanga, bakavangira igihugu, bakavangira leta. Tutumajene nk'ibyo bintu murashaka kubyumva ugahita wumva ko ubuvuzi bwo mu Rwanda bwapfuye, bitewe n'umuntu umwe, bitewe n'umuntu udashobotse ufite discipline hafi ya ntayo, udire ngo uti nzagushakira umubyeyi w'umukene ubundi nguguranire, ufata umwana ubundi umpe amafaranga. Tutumajene sa ibyo bintu twakuze tubibona nko muri filime, ukayumva n'ibintu bidashoboka. Nanjye nuko kavuga se umuntu yakira umwana wundi akaba amutwaye akamukoresha iki, ariko byambayeho
ndatekereza ndavuga nti filime ikina ibintu biriho, baba bavuga ibintu biriho. harimo abantu babyara abana toujours bakababyara badashyitse, inda ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane, wenda uti kuyakanga ngomba gukora deal nkabona umwana. Icyo kintu rero ntabwo hari igihe uba ushaka igitsina runaka nabyo ukaba njye natekereje navuze nti se wenda yari yabyaye umukobwa afite abakobwa benshi se urumva ibibazo bibayeho ntabyo adatekereza. Navuze ni se uyu mugore niba n'umugore niba umubyeyi watinyutse, ubwo nari maze nyine kwishyira mu mutwe wanjye ko uwo nguwo atari uwanjye, nkavuga nti natinyuka ni makosa nyabaki nakora nkatanga umwana wanjye. ese mbwira iyo umwana aza kubaho wari kumwakira ukumva ko ari uwawe? Uzi aza kubaho njyewe nari gukora igishoboka cyose nkapimisha uwo mwana nkamenya niba ari uwanjye koko cyangwa se atari uwanjye. Namara kubona ko atari uwanjye nkajya kurega ibitaro, nari kubirega kuko ushaka ibitaro rwose aze kuhamagara Hamida avuga nimero ya telefone, ndetse n'ushaka gufasha uyu mubyeyi wazize abantu sinzi n'amaherere, abivuga nimero ya telefone yawe, umubyeyi mugenzi wawe agukomeze agufashe, umuntu agufatiranye mu bukene agufatirana si no mu bukene sinzi, banza barebera mu ishusho nyine cyangwa nyine n'ubuzima baba babubona, ariko bakabona ni we muntu utabasha kugera ku rwego rwo kuba waburana icyo kintu. wapfa kubeshya umuntu kameme ubona ko barabanza bakatureba, wihangane nta kundi. ariko nzi ko Imana ishoboye byose. Niba koko icyo kintu gishobora kuzabona ubutabera byanezeza kurushaho. Wumva inzego z'umutekano nizibyinjiramo uzamenya kubisobanura ukabijyamo. Uko niko kuri, kuko njya no kuza hano ndavuganye n'umugabo wanjye ndamubwira nti urumva uri tayari ibi bintu dushyire hanze ibi bintu bakora by'ubunyamaswa? Arambwira ati niko kuri byabaye, nta kintu urenzaho, nta n'icyo ntugire icyo ugabanyaho n'icyo wongeraho, uko byabaye ariko ubibabwira. Kandi numvaga ko ndumva hari umubyeyi mugenzi wanjye waba warahuye n'ikibazo nk'iki ngiki, akaba nawe yarabuze nk'uburyo yabigenza. Reka mbaze nka Ingabire Marie Immaculée wa Transparency Rwanda, numve wenda nk'umuntu ujya urwanya akarengane icyo avuga kuri iki ngiki. Fasha nyitabe rwose. Reka nongere tugerageze amahirwe. Hello. Oui, muraho neza mama? Muraho, amakuru ni meza. Wamenye? Ese ufite nimero yawe? Yego. Ndi mu kiganiro, hari ikesi nari mbonye, nagira ngo nkubazeho wenda ikintu mu gitekerezo nk'umuntu urwanya akarengane. Hari umubyeyi twari turi kumwe ukiri mutoya, avuga ko nyine hari ibitaro bimwe hano mu mujyi wa Kigali bamwibye umwana bakamuha undi, bamubwiye ko yajyaga aca muri ecography, bakamubwira ko atwite umuhungu inshuro nyinshi rwose, anabyaye nabwo bamubwiye ko abyaye umuhungu w'ibiro 3 n'amagarama 800, ariko mu gihe gitoya mu masegonda make bamubwira ngo umwana yahindutse umukobwa w'ikiro kimwe na umwana we
nabwo aza guhita apfa. Ibyo ngibyo bibera hano mu mujyi wa Kigali, nk'iyo icyo kintu wenda mukivugaho iki? Ibyo ntagahubamo, nta n'ubwo ashobora kubyihorera gutyo, ahubwo mbwira, yego, hari umutemo yaba afite, umutangabuhamya n'umwe baba baramubwiye nibura icyo gihe, nuko kenshi bapima ari umugore na muganga, ugiye kubyara n'ugomba kumukurikirana, ni gake bashobora kubivuga, undi yumva ko si n'uburwayi ngo baramusindagiza bakamugeza imbere ya muganga. Yari ari kumwe na mukuru we, na marene we, bose nyine barabyumvise ko yabyaye umuhungu, kuko bahise bahamagara n'umugabo we. Byabaye mu mwaka 2022, hashize imyaka 3. Nta nubwo ari kera cyane, kirasaza. Yego. Noneho ngiye kubwira umuntu uzaba uri ku kazi ejo, yego, mubwire iyo story, azajye ku kazi, abazo yitwa Apollinaire, azahita amuha umujuriste ubikurikirana, nuko gusa jyewe ndahari, ariko nta kibazo, icyo ngicyo turagikurikirana, ndagira ngo babanze baganire, twegeranye ibimenyetso, hanyuma tuvugane nabo. Yego. Uyu muyobozi w'ibyo bitaro, uwo muganga babwira ngo iki? Barabashushubikanije ko nabyumvise mu nkuru, bavuga ko nyine bagomba gutaha, kandi bakanemera ko nyine umwana wabo yapfuye, bakavuga ko n'umwana atagomba kurara mu bitaro yapfuye, ngo narara mu bitaro ngo barabishyuza 120 bya morgue. Biterwa amasaha yapfiriyeho n'iyabitera, ariko akenshi isaha umurwayi yapfuriye iyo ari yo yose bahita bakubwira ngo mwirukankane muri morgue. Oya, we bamubwiye ngo najye kumushyingura, ngo uruhinja ntirurara, ngo bamubwiye ko uruhinja rutarara. Mfite umukozi wanjye, uruhinja rwe rwamaze hafi icyumweru, kubera ko umugore we yabyaye ari hanze, abyara umwana unapfuye rwose, kuko nta minota 5 yamaze ari muzima, yamaze hafi icyumweru. Yego, ibaze. Yego rwose ategereje. We bamubwiye ko ngo uruhinja rutarara. Mbabarira, reka nkubwire, umubwire ariko anyandikire, ntampamagare. Yego. Umpere nimero yanjye, aze kunyandikira naye nyigire, ntampamagare ko ashaka kumbura. Yego. Ariko anyandikire, na cyane ko ntayizi sinakongera kuyihamagara, kugira ngo ngire nimero ye, aba ari we dukomeza kudiringa mu mwanya wawe. Yego. Ibi bintu we ku giti cyawe ubifata gute? Ahubwo narinzi ko ndi gupropose iyo kesi nimara gukemuka, natwe ubwacu tukazayikoraho ikiganiro, kuko niba uko yabivuze ariko bimeze, abo bantu si abagome gusa, ni n'inkozi z'amahano. Nta muntu muzima ushobora gukora ibintu nk'ibyo. Umubyeyi icya mbere aba agifite agahinda kenshi, kukubwira ngo umwana wawe icya mbere ahinduye igitsina, bwabyo ntibyumvikana. Ubwa kabiri kukubwira ngo nta ruhinja rurara muri morgue, barabeshya ntibibaho. Ubusa bapfuye saa 8 z'ijoro, bajya kubashyingura soko kubiteka, n'upfuye na saa 5 z'ijoro, upfuye wese nyuma ya saa 10 z'amanywa, uko bizashyingurwa he, hashyingurwa nande? Icyo ni ikinyoma kigaragara. Ikindi rero, gutinyuka kubwira umuntu ngo umwana warapfuye, nta kibazo bamweretse ari mu nda, nta n'ikibazo yavukanye, it's a matter of doubt. Nta kuntu ntake umwana se apfuye ati, kandi nyina yabyaye neza, ubundi umwana ashobora kuvuka apfuye, ariko baba babibonye ari mu bitaro. Baba bamubonye isori bagipima nyina ari buri kwa muganga. Nta mwana upfa avuka bitari byaragaragaye ko afite ikibazo, ntaho uraba. Niba iyo kesi ishobora kubaho baza
Allo? Network gusa muri kubyumva. Birumvikana gusa atubwiye byinshi. Ndaguha nimero ze uze kumuvugisha ikibazo cyawe wagikurikirane mu buryo buri personnel, aragikurikirana kandi uyu ni umubyeyi ufasha benshi, sibyo? Ndamushimye cyane. Ufasha benshi iyo ubimenya wari guhita ugikurikirana icyo gihe, ariko iki nicyo gihe cyawe, humura. Nicyo gihe kandi birakunda. Igihe wabyara ikirazwi n'umuganga wabyaje muri icyo gihe uko yarapanze kurorera nabyo birazwi. Byanze bikunze ikibazo cyawe kigomba gukemuka, niba umwana wawe ariho ugomba kumubona. Bimvane mu rujijo menye ese umwana wanjye ariho cyangwa se uwapfuye niwe wanjye. Yego. Nyiriyo ntimba byibura numve njye ndyama ntuze numve ko ubutabera nabubonye no guhangayika. Allo? Yes. Yego. Nakubwira warugiye kumbaza. Nenge kukubwira ikindi kintu wenda gatoya. Urumva sinzi niba mujye muhana kesi z'abaganga bagira icyo twakwita sexual harassment, guhohotera wenda abagore mu gihe bari mu gihe cya sale, mu gihe bari kubapima, kuko nabyo yahuye nabyo. Nta mugore n'umuraza kutureba afite icyo kibazo. We avuga ko yahuye nabyo. Ni uwa kabiri kandi ubimbwiye. Twe ntawe uratubwira. Ndumva n'ibyo ntakire mu maraporo yose mbona, kandi iyo ngomba kuyibona byanze bikunze. Nta birimo, ariko we n'ibyo kesi yaramubaye azayitubwira. Yego. Murakoze cyane. Nawe ndi urakoze ujye ubamenya aho bajya, kuko aho iwanyu usibye ubuvugizi nta kintu cy'amategeko mwabafasha. Tubashakira ababafasha. Nyine mujye tuzajya. Yego. Murakoze cyane. Yego. Murakoze cyane. Ngaye nguko nta kindi narenzaho. Arya wavuze nimero ya telefone? Oya. Vuga nimero ya telefone dusoze, ubundi n'undi wundi wagufasha agufashe rwose. Yego. Nimero ya telefone yanjye ni 078 519 766. Urakoze cyane. VIS Focus ni ahantu heza cyane waruhukira n'inshuti cyangwa n'umuntu ku giti cye muri Niboyi Kicukiro, aho yitegeye neza ikibuga cy'indege Remera, no kuvuga ubureba kuri stade yose BK Arena, ibaze none ari nka nijoro. Hari ibyumba byiza bifite iby'ingenzi, harimo nka toilette, bathroom, dressing area, balcon, ahantu nyine wicara ukanywa ka kofi cyangwa ukanaruhuka unareba ya misozi yose mu mujyi wa Kigali. Internet nziza, roof terrace ifite view nziza cyane, wakoreraho akazi kawe kwa kundi nyine wifite machine cyangwa unatuje. Harimo igikoni cyiza, parking ihagije, ubusitani burimo amahumbezi, ndetse n'abakozi b'umwuga bafasha abagana VIS Focus. Mwaduhamagara kuri 0792 94 55 9. Umva iyi nkuru.